Guys, bakunzi ba Shine TV, noneho akantu mbazaniye kakaba ari karahabutaka kabisa. Wowe icyo usabwa gusa ni kuba wamaze gukora subscribe kuri Shine TV, maze ibindi byo nakagaruka. Ndakeka wamaze kubona title y'ikintu tugiye kwigaho ahangaha kabisa. Noneho nabaze ndumpaka ibaze, murabizi ko kugasobanuye films.com umuntu yishyura 400,000 ku kwezi, ndetse akanishyura n'ibihumbi 400 ku cyumweru n'ibihumbi 700 ku kwezi kwa Loki, kuri Loki nyine. Ayo mafaranga ajya kuri Loki, ni website ya Loki. Ariko ubu ngubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kureba ziriya filime ze ku buntu, nta mafaranga n'uru na rumwe utanze. Wowe icyo usabwa gusa ni ugukurikira ukareba video paka irangiye, ndetse ni ukurana subscribe, biraba ari ibintu by'agaciro, ndetse no video ushobora no kuyisharinga. Guys, sana ibi bintu ni umuti, ni dawa kabisa. Narabwiye ko ntacyo ntazabazanira wallahi. Wowe icyo usabwa gusa uraza hano kuri Chrome, ndaza no kuri Chrome ujya hano muri search box, wandikemo agasobanuye films.com. Urategereza nkibutsa muntu niba utaguze subscribe sha, ndagasuka uri muranteza utundi ducano man. Uziko dusigaye tumbwira ati nubwo nsohora ibiganiro by'ubwenge ngo bandusha subscribe man, ibaze ukaba uri kureba ino video ukaba utakana no kuyisubscribe. Uwo mutima muba ufite wikuremo man, kumpa subscribe nta kintu urahomba. Ni ukugira ngo buri gihe tujye tunagendana mani, buri munsi usukira akantu hanze kabisa uhita ukabona fresh. Noni cyane akubwira kuri ino channel mba afiteho ibiganiro byinshi cyane, internet z'ubuntu, uburyo wa tracking at telefone yawe bari kwibye, hari imibare y'ibanga ugomba kuba ufite nyine to ira email code nayo, hari uburyo ushobora kureba ira mibare ya email code. Jyaho mani kuri video na uploading ze biriho ibintu byatanje, uraza dore ngiye agasobanuye films.com. Then ngira ngo murazibona, ngira ngo murabona filime ya uploading, harimo ino The Shape of Killer, ngira ngo murabibona. Noneho iyo ugeze hano ikintu uhita ukora ni iki ngiki, uhita ukanda hano ku tudomo dutatu kumva, wamara gukanda hano ku tudomo dutatu kaza hano handike shakisha filime nyine to katerewe nyine filime nziza nyine twareba. Katerewe bino kwa ifite yes, ngira ngo murabona ko iriho, ngira ngo murabona ko iriho. Hai nana, then uraza noneho iyo ugeze ahangaha ikintu uhita ukora ni iki ngiki, uyikirikaho ngira ngo hano urabona ko bahita kwaka paswadi, kandi ukanda hano kuri nta konte fite. Kambereke uburyo bworoshye nyine, tukambereke uburyo bworoshye n'ibyo kubanza gufunga password ya kabyihorera kuko byadutinze nyine video yahita iba ndende. Tuwe turakora uhita ufata screenshot, screenshot imwe wayibonye uyizane hano uyishyire, ukore kuri share nyine. Mbo urashinga ujye hano handitse drive, usharinga kuri drive, urategereza utegereza, ntabwo ari ibintu bisaba igihe kinini mani. Ukore hano handitse save, urategereza. Yes, ngira ngo murabona ko file is being uploaded. Noneho urahita upacking uza ahantu handitse drive, uraza kuri drive ya telefone yawe, ngira ngo murabibona ko filime yamaze kugeraho, ngira ngo murabibona ko filime yamaze kugeraho. Kandi utegereze turebe ko iraba opened,
Yesu we guys, ngira ngo murabibona ko filme preview yayo ya mbere yabanje kuza. Ngira ngo murabibona ko igice cya mbere gifite isaha imwe n'iminota 28. Ubu ni bwo buryo bwa mbere bwa danje bw'ubuhaka bwa mbere bugezeho hano mu Rwanda. Wino filme nshobora kuyireba ntareba n'izindi zose yaprodinze mwana ku buntu. Bro, icyo ngusaba gusa ni ugukora subscribe ndetse n'ikintu kintu ushaka ko twakigaho na muri comment mane maze nanjye ngute moto. Thank you, kanihutishe ndebe ko birakunda. Kanihutishe. Okay. Ngira ngo murabibona ko none ifite internet yihuta. Akamwita imbwa yaragize agashaka kwitwa umubyeyi. Murabibona, ngira ngo murabibona. Ngira ngo murabibona. Filime bigenda neza cyane. Guys, yibutsa gukora subscribe ndetse n'ikindi kintu ushaka kutwakigaho nta muri comment mane.